Inkuru y'umwana nzi, mama we yamubyaye afashwe ku ngufu muri jenoside. Noneho ananirwa kubwira umwana ise, ariko yari amuzi, yari azi umuntu wamufashe ku ngufu. Noneho umwana arakura, ariko akajya abaza mama: "Ese papa wanjye ninde?" Kuko uwo mugore ntabwo yigeze yongera gushaka, mama we ntabwo yigeze yongera gushaka. Noneho akajya amubaza: "Ese papa wanjye yabaga hehe? Ese mama, ko umuryango wawe bawishe muri jenoside, ese na papa wanjye?" Nuko mama ntabimubwire, ariko we akavuga ko, cyangwa se akemera ko arimo arabikora mu buryo bwo kumurinda igikomere cyo kumenya ko ise umubyara yafashe nyina ku ngufu nyine, yari aribwo buryo yavutsemo, kuko yaramukundaga, amwitaho, asa nkaho w'igikomere kirimo kirakira cy'ibyamubayeho buryo, kuko ababyeyi benshi wasangaga bafashwe ku ngufu mu gihe cya jenoside wasangaga banga n'abana kubera ko igikomere arimo gikomere aramubona. Aramubonamo iyo shusho. Ariko we yari yarakize, afata umwana aramwambura, asa aramurera, aragenda ariga, agira kaminuza. Umwana arangije kaminuza nibwo nyina yicara aramubwira ati: "Noneho ndabohotse, ndashaka kukubwira papa wawe uwo ari we, ibyambayeho, kubera ko noneho uri muri situation yo kunyumva." So umwana byaramukomerekeje, yego, kuba nyina atarigeze abimubwira akiri muto, ariko nanone yabifashe nk'ikintu cyiza kuba yaramurinze, kuko iyo aza kuza kubimenya, akamenya ko ise ari ibyo bintu yakoze muri jenoside, byashoboraga kumugiraho ingaruka mu buzima bwe bwo gukura. Cyane cyane situation bari Hari.